Catureiro. Uyu mugabo uri guhabwa inkwenene n'abaturage yitwa Musengimana Joseph bakunze kwita Rudomoro ngo yiyemeje gusambanya abagore bose batuye mu mudugudu ngo wakozeho amusaba kamwima ngo guhera ubwo akamubuza umutekano ndetse akamubuza n'amahwemo nk'uko aba yagerageje gushimaho bakamubera ibamba babisobanura. Ukuntu njye byagenze nari incumbitse ahangora na kongera nawe kwa twadekanyije noneho umugabo wanjye biba ngombwa ko hari ahantu yaragiye mu gasi arangisha akimara kugenda nagiye ruguririya turahura arambwiye ati muturanye ko nsize twari bumanukane ndamugana ngo mvaye tugende twaramanutse tugeze ahantu arambwira ati ndinda mfate icyo kunywa agura igisubizo sinywa inzoga mubaza abantu binaha turamanukana tugeze hano afata amafaranga 1000 arambwira ngo njye kugura marite nari nicaye hano ndagenda marite nyituma umwana hariya arayinzanira amaze kuyizana Marita yaguraga icyo gihe 700 ubu ni 800 amaze kuyizana arambwiye ati rero ndashaka ko tuganira ndamaze ni se aho na kwaganira ati wowe ntibyakunda twaricaye mpita njya kuryama araza ubwo mu gikareho nacumbikaga hari abandi bantu akubita icyugi ikidirishya wagiraga gutya kikenda kugwa imbere arakubita umuga twabanaga nyine muri nyiri iyo nzu arabyuka abyutse ariruka uwo ni umunsi wa mbere aragenda hashize iminsi ibiri buretse nyine mbikubwira hashize iminsi ibiri aragaruka arambwira ati rwose mu by'ukuri imbabare turyamane ndi umugabo utabura igitoki ngo ukibure ndi umugabo ufite buri kintu cyose ndamubwira ndi na ntararyamana nawe abo wangashe ku musozi barangana iki kuri njya kuryamana nawe kuva icyo gihe ubwo yari aje kubita ku idirishya amaze gukubita ku idirishya umukobwa we abaramubonye amubonye ategereza ko njyewe mbakingurira arabibura ubwo byararangiye buracya atongana n'umugore we n'umukobwa we benda kwicana kubwa icyo kintu ndamuhakana ndamubwira ku musozi twaratokanye ndamubwira ntumva n'abagore wa rongoye nta kintu wabamariye na mpamvu kujya ujya kunyandagaza kuri uyu musozi ubwo kuva icyo gihe akora inama hari arugura ababwira ngo yaguze prudence esheshatu ngo nizo prudence aracyazimanitse ngo none ngo naramwimye ngo kuva ntaremeye kuryamana nawe ngo azampiga kugeza mpfuye kandi koko na niyi saha umwe yahura n'undi akicundi njyewe ubwanjye umubyeyi wanjye yari yasabwe uwo munsi ansanga ahantu twasenganaga mu banyagaturika araza ankura hi saha arayijyana amaze kuyitwara njyewe sinamusangayo umuntu wari wayimpaye mutumayo agiyeyo arayimwima aragenda abibwira umugore we amaze kubimubwira njyewe ubwanjye nisubirirayo nyuma nsanga umugore ahari ndamumuregera we yashakaga ngo kwamuherekeza ngo nkamucisha kwa gacomori mu ishyamba hirya iriya ndi umwana ufite imyaka 17 nkiri iwacu ntarashaka afite abana babiri kuvubwa kugeza uyu munsi aracyangendaho ntiyari yandeka akansereza ku mugabo nganyirukane uyu mugabo bakunze kwita Rudomoro ibashinjwa byose n'abaturage wabitera utwatsi akabihakana yivuye inyuma kuva nabaho iyo ngeso sinyizi nta na kimwe nemere ko nta na kimwe nigeze ndegerwa abagore batuye muri uyu mudugudu bakomeza kuvuga ko mu gihe uyu mugabo ashatse ko bakorana imibonano mpuzabitsina bakamwangira ngo atangira kubateranya n'abagabo babo bashakanye bityo bagasaba inzego z'ubuyobozi kuba babatabara kugeza ubwo ejo bundi naje nsanga afashe umugabo wanjye gutya bicaranye hari mu kabari aramubwira ati ugura abizi umugore wawe namugura ikirori ngo kigure igiceri cy'ijana kugira ngo murongore ati birangira njye ntamurongore icyo gihe atubonaho namushakira namubona ubwo naraje ntongana n'umugabo twenda kwicana ubu yabaza ikintu nabusaba si n'ubwa mbere mbivuza si n'ubwa kabiri umuyobozi w'akagari yaraje atukoresha inama ubushize ararugura atubwira ngo igishyitsi kiri nahagiye kukirimbura ni ukuri nimuduhe ubuvugizi mudufashe ni umuntu umutubangamiye naramuka ahavuye ibindi byose bizatungana turasaba ubuyobozi umuntu watunaniye watumize rwose tubangamira yuko hagira ikindi kintu bamukora cyangwa bakagira uko babigenza cyangwa rwose ariko tukagira amahoro abana bakizera nduwari dini umunyamabanga nshingwabikorwa w'umusigire w'umurenge wa Kiziguro yadutangarije ko iki kibazo ari ubwa mbere bacyumvise bityo ngo bakaba bagiye kugikurikirana kuko nta muturage ushobora kunanira amategeko ntacyo tuzi rwose ni ubwa mbere nacyumvise ngewe icyo kibazo ntabwo tukizi pe ariko ubwo wenda umuntu araza gukurikirana baze yumve twumve n'ingamba zafatwa niba umuntu azengereza abaturage ntabwo umuntu yananira inzego ntibibona uretse aba bagore bashinze ibi byaha bitandukanye uyu mugabo ubwo twageraga muri uyu mudugudu hari n'abandi bagabo twahuye nabo batwereka ibimenyetso ndetse n'ibikomere by'inkoni basigiwe n'uyu mugabo bavuga ko akunda kubakubita ndetse ngo akaba yarazengereje aka gace agasaba inzego z'ubuyobozi kuba bamukurikirana dore ko ngo ibi byose abikora yitwaje ko hari umunyamafaranga akabwira aba baturage ko ngo ntaho bashobora kumurega.
Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Gatsibo. Ni umuhanda uva Musanze werekeza ku mupaka wa Cyanika uhuza u Rwanda n'igihugu cya Uganda. Abaturage bawukoresha ndetse n'abawuturiye bakaba bavuga ko bakurikije uburyo uyu muhanda ugenda wangirika ukazamo ibinogo, hakiyongeraho n'uko ari muto cyane ugereranyije n'ibinyabiziga biremereye biwukoresha. Ngo ibi byose basanga n'imbogamizi bakurikije uburyo uyu muhanda ukoreshwa cyane n'urujya n'uruza rw'abantu n'ibinyabiziga byaba ibyo mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Uyu muhanda ikibazo cyawo ni ukwangirika. Umuhanda uhuje umupaka ugeze ku mupaka, umuhanda ni muto cyane. Munaragenda yakwepa kwana mugonga. Kundi bakazi abazi gukwepa ibinogo. Ibi n'uri binogaga bikamanyuka bikavamo. Ibi biremo. Ibisibyo byo bundi sido. Byongeye bivuye nibitaka bisigaye. Ikibazo cyo muhanda. Imodoka za East African zose zinyura. Kandi buri munsi ziba zipakiye amatoni n'amatoni. Hano uyu muhanda nta rwinyagamburiro rebo ahaba abanyamaguru banyura amagare moto n'imodoka. Ni muhanda mutoya cyane akenshi kandi gwarashaje. Ikibazo rero niyo mpamvu akenshi na kenshi impanuka zikunze kubera hano. Ubwo umuhanda ni mpuzamahanga kandi ukurikije n'imodoka zinyuramo, umuhanda ni mpuzamahanga. None si impungenge zirahari. Icya mbere cyo uhuriramo abaturage n'amamodoka, ugasanga nyine akenshi amagisida niyabura. Nose reba iyi modoka isi uko nakikuye mu uyu muhanda, abusa abanyamaguru baragenderaye. Izivuye mu Buganda, izivuye hirya hirya, ugasanga ziri kunyuranamo. Ikibazo cy'umuhanda giteye nkeke, bisaba ngombwa yuko imodoka imwe iri kumanuka indi kazamuka, bigomba guhagarara. Ikibazo cy'umuhanda ni mutoya cyane ku rwego ruhagije. Kuko uko bakora kose gutera ibisimu, nta kintu baba bakoze. Imodoka zinyuramo zikore zifite uburemere, n'ubundi zigita ziwusenya. Aba baturage barasaba ko uyu muhanda wakorwa mu buryo burambye, kuko ngo kubugera ku mupaka w'u Rwanda n'igihugu cya Uganda by'umwihariko ngo ufitiye abaturage benshi akamaro ndetse n'igihugu muri rusange ku bijyanye no guhahirana ndetse no kugendererana. Ibyo aba byiza ni uko wawaguruka aba munini ugakorerwa rimwe, nubwo bazawukore neza nyine bikutera mu ibiremo. Njyewe nk'umuturage icyo nakwifuza ni uko bawagura. Urareba ni mutoya, mbese usanga umuturage awunyura ari kwigengesera ahigamira imodoka kugira ngo zitamugonga. Ntibagombye kongera mukatukorera ubuvugizi kugira ngo ibintu bigende neza. Ubuyobozi bw'akarere ka Musanze buravuga ko ingengo y'imari yo gukora uyu muhanda mu buryo burambye itaraboneka. Cyakora ngo hagiye habaho ibikorwa byo kuwusana no gusiba ibinogo aho wari warangiritse. Gusa ngo baracyavugana na Minisiteri y'ibikorwa remezo kugira ngo uyu muhanda uzakorwe mu buryo burambye ingengo y'imari imaze kuboneka, nk'uko bisobanurwa n'umuyobozi w'akarere ka Musanze Bwana Ramuri Janvier. Iyo buriya muri za 2017 gutyo hari gahunda yatangiwe yo gushaka amafaranga gukora uriya muhanda. So iyo gahunda rero amafaranga aza kuba make, none hashyirwamo NPD igenda ikora ahameze nabi cyane. So ngira ngo mwarabibonye, ubona ko hari ibice bimwe bigiye bikora, ariko nabwo uko ari gukora bitari kwa kundi ko gukora neza n'amarigori, ariko kugira ngo ahameze nabi cyane hakorwa. So ubwo hasigayemo rero ayo ni amafaranga make yashatswe atari ugukora umuhanda kwa kundi biba bisabwa ngo umuhanda ukoze neza. Ngira ngo gahunda yatangwe n'uko yagiye gushaka ubushobozi buhagije, noneho umuhanda ukazakorwa. Muri ya concept y'umuhanda ngira ngo ni muri package ya Musanze Cyanika Musanze Muhanga, ni muri iyo package umuhanda uzakorwamo. So ubwo rero nkeka ko ni ikibazo cy'ingengo y'imari bitaraboneka, ariko nzi ko iyo traje icyo gice cy'umuhanda Cyanika Musanze Muhanga Minefra iragifite nk'imihanda igomba gukorwa. Ikitari kitaraboneka birumvikana ni ingengo y'imari ihagije. So ngira ngo twategereza twakomeza tukafatanya tukabigaragariza Minefra ko noneho cya gice kiri kugenda cyangirika cyane, hamwe hagiye hasigaramo hagati cyane hadakozwe, nk'uko nawe mbikubwiye ko bagiye bari uduce twari tumeze nabi cyane. Ngira ngo twabigaragariza kuko hariho ameze nabi, harimo ibinogo hariya ubona bishobora guteza n'impanuka. So twabigaragariza Minefra ngira ngo wenda akareba niba mu mafaranga make yababonetse n'utwo duce twa twasigayemo hagati natwo twaba dusanwe mu gihe iyo ngengo y'imari yo gukora umuhanda wose itaraboneka.
bakurikije uburyo uyu muhanda ufite akamaro kubera kufatwa nk'ahari mpuzamahanga ariko ukaba warangiritse kandi ari na mutoya ugereranyije n'ibinyabiziga byinshi kandi biremereye biwukoresha. Aha ni haba abaturage bahera basaba ko wakorwa mu buryo burambye kubera kufite akamaro kanini ku bijyanye no guhahirana ndetse no kugendererana. Gaston Nirembere, BTN TV.